nawe twifuza nkubwira ariko ibiri imbere ugaseka ndahita ndekera wowe ntabwo nseka wowe ntabwo nsese seseka itare yaranduka ukaba umustari kwa muganga ntabwo byari gushoboka kwa muganga hari umuhamagaro w'undi ukomeye buriya muganga babuji rero babuji yabaye yabaye iboro yabaye iboro kirya gihariko iyi ni Maurix Media ndizera ko mudukurikiye mwamaze gukora subscribe nta mpamvu yo kubicisha irungu abari badukumbuye turabasuhuje cyane ndetse n'ibindi byinshi mukomeje gukurikira ndizera ko mwamaze kubona ibiganiro bitandukanye Maurix Media yabakuriye mu gihugu cya Kenya tugenda tubagezaho hirya no hino ndetse n'ibindi bigenda biza yendi TK Big Sister Mama Africa Queen of the Mic nkaba nkubwira ko ndiye kuri Galaxy Hotel hoteli nziza cyane yaguha buri kimwe cyose wifuza mu gihe waba uyigannye ushaka serivisi nziza arizo zose gana Galaxy Hotel. Lakanongere nkwibutse ko byose bishoboka mu gihe waba ubanye natwe ubanye na TK nka TK cyangwa se nka Maurix nka Maurix. Uyu munsi rero nawe ni mu legend mugenzi wanjye. Nanjye mujyamo kuna kuvuga ngo ngo nakuze nkumva nanjye umuntu ushobora kuba narakuze mwumva. Umusabite? Ni byiza tija. Yohana umubatiza. Yohana umubatiza. Ubu ni ngiye nyikumva bwa mbere izina ryawe ryanteye ikibazo kukiriri Yohana umubatiza. Ah buri iyo urishyira mu giswahili wari guhita ubyumva. Gute? Mubatizaji. Yohana iki kintu ngizwe ntabwo kibaho. Nta mubatizaji ubaho. Nta none se umubatizo ntabwo. Ahubwo buriya ushobora kuba mu gifaransa se bita Jean Baptiste. Jean Baptiste. Yohana. None kuki wahisemo kubikora byose Kinyarwanda? Ukaducanga. Babyita Kunyarwanda kaza. Right nabazaniye Yohana mubatiza mwagiye mukunda cyane mu biganiro bitandukanye n'uyu munsi muracyaye mufite mu makuru yo muri karitsi agenda tugezayo hirya no hino channel nziza ibiganiro byiza agenda bagezaho turaza kuza gupininga bimwe mu byo agenda bakorera kugira ngo mwinjire muri link ndetse n'ibindi Yohana mubatiza banza uhe umugisha channel yacu ya Maurix Media. Maurix Media n'abantu nka gushimira kubera ko icyerekezo buriya cyo gushyiraho iyi channel cyarantunguye. Atunguye n'iki? Cyarantunguye mu yandi magambo kambishyiremo ngo cyaranyemeje. Waremeye. Naremeye. Kabisa. Naremeye gusa nemera bucece. Birandya. Bintera urwaye. Waremeye bucece nagiye mbona message nyinshi zinyankuraje zingira ati sister courage. Nongeragamo na gaswahili gake. Na gaswahili gake. Yego. Iyi ni channel nabonye cyane ku ruhande runini. Buriya hari igihe umuntu akora ibiganiro ariko ukabona hari abantu bashobora kumwibonamo kurusha abandi abamama yego abamama buriya nifuje mama ntari umumama nashaka gutanga ibitekerezo by'abamama ariko ngasanga ni umupapa niyo mpamvu wabonaga ngira ngo VP Tijara nkarekera kabisa Maurix Media rero hari kugira ngo iganirize abanyarwanda bose nk'uko bivuze cyane cyane abamama batwisangaho abakeneye kuruhuka umutima abakeneye inama zitandukanye abakeneye ko dufatanya kubaka sosiyete nyarwanda Maurix Media irakwakira kuri iyo nimero iri aho hasi niyo nimero ya Maurix Media uduhamagaye atubwire icyo yifuza yageza kuri channel yacu yes impamvu rero uyu munsi nabanye na Yohana mubatiza nta yindi nuko natangiye mvuga ngo ndi kumwe n'umulegend mugenzi wanjye buryo iyo n'umuntu twabanye muri ya myaka ya kera za bibiri na kangahe icyo twita entertainment ikivuka showbiz ikivuka abantu bajya kumva andi maradiyo atandukanye prive batari kumva radio meri gusa ngira ngo ni bake ubu ngubu tubasha kubona bakibirimo Yohana mubatiza rero ni umwe muri bo harya ubwo wageze kuri radio disi muhe mwaka bibiri na cumi mu gihumbi magana cyenda mu bihumbi bibiri na karindwi demireseti se ko rugize muri cumi n'igihumbi magana cyenda ya myaka nyine igenda ituvangavanga urumva rero bibiri na karindwi sitiri imyaka ni myinshi cyane kuko irasaga cumi na ni myinshi cyane akaba rero twibaza tugiye kuganira na Yohana mubatiza twumve urugendo rwe tutarajya muri kariyeri ndetse n'urugendo rwe inyuma background ya Yohana mubatiza imeze ite tija urakoze cyane ubundi mu mazina tugendeye nko ku kwemera kwawe ubundi banyita inshallah hanyuma ku mazina yo mu ndangamuntu cyangwa se y'ababyeyi bakwiza nitwa Nibishaka Jean Baptiste niyo mpamvu ari inshallah nibyo koko disi Nibishaka imana Nibishaka bivuga inshallah wabibwiwe n'iki byo kuba aricyo bisobanura kwirayidi urabona kwirayidi ngomba kuba nifatanyije n'abasilamu wambaye n'ikanzu oya ikanzu niyo ntayambara ariko karitsiye nyinshi niyo urabona nabaga ni gukora n'ibiganiro nabaga nzi ngo muri iyi karitsiye ahangaha ipira burya ziratandukanye bitewe n'ibirungo
Of course. Naho yatekewe. Naho yatekewe. Na karitsi yirimo. Urugipira ya Kimironko siyo y'Inyamirambo. Ntabwo bishobokeye ariko y'Inyamirambo ni ya mbere. Cyane kabe. Urabyumva. Abo rero kugenda tubana n'abantu muri ubwo buryo. Ugenda umenya ko nibishaka bivuga inshallah. Imana nibishaka. Imana nibishaka nibyo. Witwa nibishaka Jean Baptiste. Jean Baptiste. Yego. Hanyuma nkuko ubibona tija imyaka iri kugenda. Cya twagiye. Imyaka irimo iragenda. Bivuze mwebwe muracyara abasoreho gake ariko nkanjye happy noneho byanze. Ariko sekuru kwizamura cyane. Oya, gumaho. Gumaho ngaha. Gumaho ngaha. Nta nubwo bibaho naha do ni mu mutwe. Oyi, gusaza ni mu mutwe. Twe nta nubwo tuzasaza tuzakura. Reka nta impamvu. Ni ukuvuga ngo rero uru rugendo rwo kugira ngo tumenyane, ngiye ndi kwibuka nko kugira ngo nkumenye, hari icyo bita ishami. Ishami mu Kinyarwanda. Burana kumenya bishamikiye ku mudamu witwaga Gloria Bugwiza. Bugwiza Gloria wakoraga igiswahili kuri Radio DS. Burudiken. Burudiken. Hariya rero narabasanishije cyane. Ariko buriya reka manze nsuhuze abantu banditse n'intoki n'ikaramu bakandika basaba indirimbo kuri Radio Rwanda. Karita isaba indirimbo. Twarazisomye sha. Abantu mwese mwanditse mukajya ku hahandi muri mu ntara kuri prefecture hari ibiro bya Orenfo mukandika ku gakarita mukazajya mutegereza ko ikarita yanyu izagerwaho Orenfo ikazajya iha imana ikaza gusaba indirimbo zikagenda kuri Radio Rwanda aho bazishyize muri prefecture cyangwa mu ntara aho bivuze hari kuri komine n'agatembure kari kuki kuri envelope kwibahasha yego muri iyo myaka ukishyura amafaranga yawe ntabwo nibuka yo bishyuraga ariko nyine nyine kera barishyuraga 10 ariko iyo ngo ni mu myaka ya kera ubu ngubu tugeze aho ngiye nari ndi kuri radio ikereta y'indirimbo yageze kuri 500 kuri 500 ayo narayatanze rero narayatanze rwose pe wajya kwandika ugasaba indirimbo ngasaba indirimbo wakunda wibandaga mu gusaba izihe ni indirimbo z'ikinyarwanda ariko n'izindi nari nzizi icyo gihe ndibuka ko nakundaga indirimbo yitwaga Zouk Machine Zouk Machine Sukus Machine Nairobi Night izo ngizo za Nairobi Night yari giye bayisabaga wayishyiraho umwanya w'indirimbo kaburangira ugakina indirimbo imwe gusa cyangwa Bonne Moon Paka Bouge izo zari indirimbo zari na za masasu karikire ari indirimbo rwose tutirirwa gufata n'ikarita ni izi ndirimbo za gufata ikarita wabaguze ngo iyingi ibyanze bikunze iri bujye mu ndirimbo za sa urumva nka Nairobi Night yari ifite bouge icyo twitaga bouge zigera muri eshanu zitandukanye zitandukanye aha ubwo rero twasuhuje abantu bo muri ibyo bihenge mbita nkurikije amaseri buriya duhereye muri seri ya gatandatu abo muri za 60 abantu bavutse barahari n'ubu barahari barahari ya muri seri ya gatandatu iya 7 iya 8 n'iya 9 abo bo twajyana kuko inyuma y'iya 9 nta kintu bamenye nta kintu twavugana ibyo bihe rero tijara warumbajije byari byiza byari byiza ndibuka ikintu mpita nibuka ku kanya yenda kuba dukurikiye icyo gihe wari urihe usaba indirimbo muri izo seri zose wari uvuze muri komine iyihe nyine cyitwaga komine Nyamutera hirya iyo mu cyaro nari umunyacyaro mbibwira abantu benshi ko nari umunyacyaro twavuye kure ariko nacyo turasirimutse none se kuko twizanye none ibaze kuva muri Nyamutera kwisanga abanyarwanda bose bakuzi kwisanga muri Nyarugenge wisanga muri Nyarugenge muri Kigali no kwisanga uvugira kuri radio ukisanga abanyarwanda barakuzi barakumva byaje bite yoha urugendo rwifashe urugendo rero urugendo buriya n'abakiri bato badukurikira buri wese ni ukwifata akaboko nifasha akaboko jyewe hari abana bagiye batoroka iwabo twe kubyita gutoroka bagiye bivana iwabo bakaza bashakisha ntabwo byita kurorongotana ni ukugenda ushakisha ukibona i Kigali nawe niko waje nuko naje ugeze i Kigali muhe mwaka 87 nibwo bwa mbere nakandagiye i Kigali Nyabugogo hariya cyangwa muhehe Nyabugogo narahageze aho wamanukiye bwa mbere ukavuga kubwira bati ahangaha uri ni i Kigali hari ni ku giti cy'inyoni watunga ubugeze i Kigali ku giti cy'inyoni niho nageze bati nahangaha ubundi giti cy'inyoni ihuza Kigali n'izindi ntara ku giti cy'inyoni uzamuka ugana mu majyaruguru cyangwa amajyepfo cyangwa hehe cyangwa iburengerazuba mu tumodoka dutoya nyine naraje ndahagera wazanywe n'ahandi icyo gihe waje ute icyo gihe ntabwo nari nje Kigali nagombaga kugera muri Kigali nkakomeza njye Kibungo nari mfite mukuru wanjye wari washatiye hari abantu benshi tubiziranyeho ndagenda ngerayo ubwa kabiri rero ngarutse mvuye I Kibungo nasubiye mu rugo ngaruka njye ku ishuri noneho nizanye
bakoresheje kwiga Kigali ahagana mu muri 90 bakoresheje kwiga Kigali watsinze umwaka nari ngiye ikabwayi mu majyepfo na none nari ngiye ikabwayi urongera none ugarukira ku giti cy'inyoni werekeza mu majyepfo oya naraho narakomeje njya ku ishuri none ntangira kugenda menya kwijyana ku ishuri namba ya shati y'umweru na kaki n'ipantaro ya kaki ariko rero wari n'umuhanga wari watsinze neza kuko umuntu wahabwaga hariya muri iriya secondaire ya Saint Joseph Kabgayi yabagageza mu butamenyo uzi yuko kujya gusenga ku cyumweru kujya mu misa nari mu gatolika none uri umuke n'ubu ndi umukirisitu kujya gusenga wambaye uniforme iriho na insigne y'ikigo byari ibintu biri hatari mbese warwandira kugira ngo ujye mu gusenga mu bakirisitu abantu bakubona aho usengera wambaye ishati iriho insigne abantu bakubona wambaye ishati ya insigne ya Saint Joseph umunyeshuri yari umuntu ukomeye cyane ibyo ngibyo nabyo ndabyibuka ubwo rero urwo rugendo narukomeje kugeza amashuri ameze hahagazemo gato muri 90 na rimwe niba amashuri yahagaze wageze mu wakanga y'icyo gihe ubwo nari ngeze mu wa kabiri secondaire yahagaritswe n'iki nyine n'urugamba rwo kubohoza igihugu muri 90 niko hari hatangira urugamba rwo kubohoza igihugu ntabwo abanyeshuri bakomeje kwiga mu gihugu hahise ibintu byose bimera nk'ibihindutse ubwo none ni ukuvuga ngo abo mu burasirazuba aho yenda nko mu Mutara bo bahise bahagarara mu yandi mashuri naho ugasanga ntabwo ibintu bigenda ntabwo byagendaga neza noneho muri iyo myaka kuzamuka dusimbuke tugere mu 94 yego imyaka itatu imyaka ine hagati iyo ngiyo yose ugeze nko mu wa gatandatu iyo ngiyo yabaye ferme yabaye imfabusa nuko 94 haba jenoside urugamba inkotanyi zibohora igihugu ubuzima bwawe bukomeza gute nyuma yaho ubuzima ukuntu bwakomeje rero nagize experience icyo gihe kubera ko nagize experience yo kureba mu bindi bihugu hagati aho ngaho se amashuri ahagarara muri 91 cyangwa 90 wavuye Kabwa usubira mu rugo mu burengerazuba cyangwa wahise ugaruka Kigali ntabwo nasubiyeyo natangiye gupagasa kuyibera iki iwacu bari bazi ko ndi no ku ishuri nari namaze tayari kwinjira mu mipagaso waje i Kigali utangira gupagasa cyangwa wapagashirije mu ntara y'amajyepfo oya njyewe nahise ninjira mu gupagasa nashatse ibyo nkora aho ngaho mu majyepfo oya navuye urumva ku ishuri hari kwa kuntu haba habaye ikintu nk'ejo bundi haba covid bakavuga ati abanyeshuri mwese mutahe njye rero kwa kundi baza mu ikusanyirizo ry'i Kigali nk'inyamirambo no kuri stade dukora abanyeshuri bavuga ati buri wese arajya mu ntara iwabo imodoka zimutware ntabwo nasubiye mu ntara nahise nshaka icyo nkora aho ngaho nyine Kigali rega nawe urabyumva nahise nshaka icyo nkora wakoraga iki icyo gihe Kigali wabura akazi se nyine nashaka kumenya kayo wakoraga icyo gihe haba abanyonzi hari abamotari nagize amahirwe icyo gihe ibintu byari bikimeze neza ugenda ugatakira umuntu akakubwira ati akazi nahise ninjira mu kazi ko gutwaza abantu ubukarani oya karani ngufu oya ntabwo nakoze akazi k'ubukarani ngufu hari abantu nagiye ntwaza nyine mu mirimo barimo bagiye nkabafasha nyine ese kuri kubikwepa ntabwo nkubikwepa umuntu yaguraga utuntu yaba yakubigura akagwa ati ndiriza kuri ye aho ngaho niko umunguro basigaye babita nuko kuko warabikoze nanjye menya umujyi bakawikera icya 50 cyangwa icy'icumi oya vaho ngaho 91 ugere 94 imyaka itatu wow namenye ubwenge bwinshi hagati aho ngaho kuko nibwo bwa mbere nabonye umwarimu uruta proviseri twari kumwe muri se mu ishuri umwarimu yari inde umwarimu yari iminsi yari ubuzima yari isi byari bikaze byari gukubise cyane ntabwo byankubise iminsi yakwizengurukije ntabwo byankubise kuko nahise ntunga amafaranga ako kazi wakora ko gutwaza abantu kamuhaye amafaranga menshi gutwaza abantu kubarangira kubafasha kubarinda kuborohereza iyo umuntu yabwira ngo ndangira ahita kumuca amafaranga none ntacyo ubusa agiye cyane nta munsi wanjye wigeze upfa ubusa nta munsi wanjye wigeze upfa ubusa buri muntu wese ariko mufasha igihe ugereranyije muri iyo periyode y'imyaka itatu n'ibyo wakoraga byo gutwaza abantu niko nanjye ndi bubyite no kubayobora no kubafasha mu bindi bintu bitandukanye ugereranyije ukicara hasi muri ayo mafaranga ya kera n'agaciro yari afite wakuye mangaye nari nyafite kuko njye uburyo nakoragamo bwatumaga mbona byibuze
ibihumbi bitanu na magana inani mu kwezi narayabonaga yari menshi ugeranyije nk'ubu ngubu kubyo wasanga ari nkama ibihumbi magana atanu cyangwa miliyoni oya yari menshi bitanu by'ama mirongo icyenda na rimwe na kabiri kuko umufuka w'isima waguraga amafaranga nka magana atatu ifanta yaguraga makumyabiri n'atanu tagisi nayo yari makumyabiri nuko byari bimeze usumba atari menshi yari menshi icyo gihe waje gukomeza kwiteza imbere gute guhera mirongo icyenda na kane icyo gihe ntabwo nabikoze umwanya muremure cyane kubera ko icyo gihe uko umutekano wagenda guza buri muntu yiyadabutaga akurikije situwasiyo y'umutekano uko uteye naho ari byaba ngombwa nawe ukawucunga nk'abandi hari igihe rero cyabaye ukaba wavuga uti ngiye kuwucunga yenda icyo gihe habaga icyo bitaga gendarmerie nationale ukaba wajya muri gendarmerie nationale ukaba wajya mu zindi sekirite z'umutekano birajya gusa nabyo ni umutekano wanyuzemo nawe umutekano ariko wari ufite ibigango njye naje kugira n'amahirwe icyo gihe naje kumenya icyo bita sekuru hakiri kare kubera nyine byari ibihe birimo urugamba naje kumenya sekuru hakiri kare bivuze ngo buriya ninjiye mu kutangira kumenya kuba navura umuntu ugize ikibazo muri mirongo cyenda na kabiri nabaye umuntu witwa Brancardier urabona nk'uko ukuru wa ruje imeze kuba hari abantu bakomereka ukabafasha muri sekuru ubutabazi bw'ibanze n'ubumenyi rero muri iyo myaka mbwigiye Kanombe hariya ntabwo byoroshye ntabwo watekereza ko umuntu wakoze ako kazi akava mu ishuri muri mirongo icyenda na kangahe akanyura muri security guard akazamuka yabasha kuba umuntu waganiriza abantu kuri radiyo duha urugendo rwari rwo guhera mirongo icyenda na kane kuzamuka kugeza guhera mirongo icyenda na kane rero buriya iyo wabaga uzi akantu gatoya hari ukuntu byageze leta y'ubumwe ishyiraho gahunda ivuga ngo buri wese yige uwari ugeze aha azamuke tutangira kubona ikintu cyitwa Merci Kagame amadiplome bise Merci Kagame nawe uri umwe mu bafasha naraje ndiyadabuta nyine ndayibona urumva uriya nari ntegereje kumbwira ngo byarangiriye iki gihe ntabwo byarangiriye icyo gihe naje kwiyadabuta nyine nyuma y'urugamba rwo kubohoza igihugu haje kujyaho gufasirita abantu ko biga kubera ko nari narize iyo auxiliaire de sante nahise njya muri secondaire muri section niga muri ESA Gisenyi ntangira muri quatrième ntiyadabuta nyine nza kuvamo umuforomo ade wakoze n'umuforomo ubundi spesiyalite yanjye ndi umuforomo watera urushinge umuntu ukamufuka ntabwo ari ugutera urushinge gusa ibyo uvuze nyuma ahubwo ari byo wibanda ibyo uvuze nyuma ari byo wibandaho se mu bati ko ntakibyara uzambyaza bigeze bite ufite generasiyo igenda igukomokaho ngo nidukubitanira muri materinite nzamuha ubufasha ntibizantungure ariko antuka felicitation ariko aho ngaho habamo n'utundi tuntu twinshi tuvuge nk'urugero icyo bita gineco obstetrique ginecology nabyo warabikoze narabikoze ko nagize amahirwe mba umufasha w'abaganga hafi nakunda wakoraga kuri ivuriro nakoraga mu bitaro by'i Kanombe nakoze mu bitaro by'i Kanombe hano mu mujyi wa Kigali Kanombe military hospital nakozemo muri pediatri muri medicine interne hari na serivisi nakozemo ifasha abantu buriya bahuye n'ibibazo byo mu mutwe kubera igihe cy'amasasu hari abantu amabomba anyuraho bakavuga ngo bagapanshika bagapyatuka abo rero nari nzi kuba managinga cyane hari mu ishuri ryitwaga yofoteki harimo abasirikari bari bafite ibibazo bimeze nk'ibyo ngibyo abo bari abashuti banjye ufite utuntu twinshi wagiye ukora mubati bihagaze neza ko iyo umuntu muhuye nawe afite ibintu byinshi yagiye anyuramo iyo kariyeri waje kuyivamo gute ko yari iryoshye iyo kariyeri rero yo kuvura abantu ndayikunda iyo nza kuba narize amahirwe yo kuyinyuramo maze kuganira n'abanyamakuru babiri bambwiye ko banyuze mu buganga nkibaza impamvu babiretse kuko ngiye wingira amahirwe yo kubyiga nkaba umuganga simba naragiye kuri mikoro icyo gihe urumva ibyo nakoraga byose akaradiyo kabaga kari ku ruhande ku gutwi hafi yanjye wumva radiyo indirimbo nzi kuzisubiramo ariko wabaga wumva radiyo kugira ngo wumve yuko hari ikarita yawe iri busomwe oya nakundaga umuziki
nibiganira ariko muziki cyane narinzi gusubiramo indirimbo za Nairobi Nights. Iyi narinzi gusubiramo indirimbo utekereza ko naririmbaga indirimbo ntazi kivuga ariko nkajya nkagenda mu rugo bimwe bya Tijara nawe azi gusubiramo indirimbo zose. Uzi indirimbo yitwa Ululululu Mwana Tika Kolela. Sinarinzi byari byo. Urumva narasisubiragamo nkaziririmba narabikundaga cyane ku buryo nashyugumbwaga ndi mu bantu bashyumwa guhamagara kuri radiyo avuga se biracamo cyane bicamo akunda guhamagara mu biganiro byanjye kuko ugiye ndiba ko ndibaza ko hari hakiri radiyo imwe yonyine hari radiyo imwe ibiganiro kubera indirimbo za ntabwo icyo gihe radiyo Rwanda yatangaga umwanya ngo umuntu ahamagare apfe kuvuga indirimbo uko ashaka. Ikiganiro abantu bahamagaragamo ni kubaza bitera kumenya hahandi wabonaga hariya muri iriya nzu ubu tuyita Telecom House buriya uriya mugabo ita Ferdinand Rutika nagiye kumukubaza yavugaga nanjye ndimo mureba niri forontaga nkajya kwinjira muri ibyo biganiro kugira ngo byibuze nibatanga umwanya mpaguruke mbaze initiative byibuze abantu bambone kuri televiziyo cyangwa ijwi baryumve nagize amahirwe kujyamo nka gatatu kane ariko icyo gihe ugikora kwa muganga gikora kwa muganga muri kwa gatatu kane wagize amahirwe yo kubaza narabajije ikibazo cya mbere bashobora kibuka wakibajije nde buriya njyewe nta nubwo nabazaga ikibazo mfite objective yo kugira ngo kibe ari ikibazo ahubwo nabazaga nari mfite objective yo ngo ijwi ryanjye ryumvikane abantu bo mu cyaro banyumve urumva cyangwa niba bakoze ikiganiro cyo guhuza radiyo na televiziyo byibuze agashusho kanjye kagaragare njye hanze umuntu wiriya agaragare kuri televiziyo akubone niyo objective nabaga mfite ku buryo niyo nagira amahirwe umuntu wo ku ruhande umunyamakuru wa mbere wakubise amaso ukavuga uti wawu ndabonye ni inde muri Telecom House muri Louise Nganyira yego Louise Nganyira naramubonye niwe muntu nibuka icyo gihe nakoreta ndumva naramubonye mukandemezo naramubonye Louise Nganyira niwe niwe ndagusuhuje na Colette dore umuvandimwe yarababonye bwa mbere ati dore abanyamakuru cyane ariko nari naraje kuri Radio Rwanda mbere nigeze kuza kuri Radio Rwanda kera nizanye nje kureba Victoria Nganyira nje kumureba ubwo narinzanye ibaruwa yo mu kiganiro cy'abana tuganire nayo wandikiye ikiganiro nandikiye ikiganiro ndayizanira ariko izo initiative zose wasigaga ni iki kwandikira ikiganiro abana tuganire kwandika usaba indirimbo yasabwe cyane abanyamakuru nk'abamenya ukabamenya ukamenya ngo kanaka numvaga nshaka kumenyekana nicyo kintu cya mbere naravuga ni basoma ibaruwa yanjye byibuze ijwi ryanjye izina ryanjye ryumvikane abantu bazumva izina ryanjye nicyo nashaka kugira ngo ufite inyota ikomeye yo kuvuga ngo ngomba kumenyekana bati ko nsimbukeho gato ko wabigezeho ukaba warafanikiwe no kubibona ukaba rwose uri umwe mu mazina azwi hano mu Rwanda ni ijwi ryawe kandi riri inika cyane ritorito riri inika nta wundi muntu uvuga nkawe ubyitwaramo ute wakiriye gute kuba waramenyekanye kuba naramenyekanye byaranshimishije te kuba urumva ni ikintu cyandimo ariko ntakizi ariko nkarwana nacyo nibyo ngibyo nabaga ndimo kwiga nk'urugero numvaga nubwo ndimo kwiga ariko hari ikintu kibura kuri jyewe byaranshimishije rero kubera ko objective ugiye nayigezeho mbere yuko igihe cyagombye kumvuna nyigeraho yes reka twe gusimbuka gato utangira kujya mu biganiro muri Telecom House uri n'umuganga waje guhitamo ryari gufata nk'umurongo wa kariyeri ukavuga uti bya bininda biretse inzozi zanjye ndabona ndi kuzikozaho imitwe y'intoki reka fighting ngere ku icyo nifuza nubaka izina Yohana Mubatiza tujya buriya akubwira kugira ngo ngere ndyubake imvune ryamfashe kubaka izina biravuna nta nubwo ari n'umukino ako karirimbo rakibuka ka Mahoni Boni buriya ni ukuvuga ngo nari hakimara kuza radiyo zigenga nibwo haje impinduka muri midiya mu Rwanda hatangira kuza telefone abantu bahamagara batanga udutekerezo basaba indirimbo imiziki ivuduka itari kuri gahunda manza niyo habaga harimo amakuru warasabaga indirimbo bagahita bayigwa kuri ziriya radiyo zigitangira wasabaga n'indirimbo mu makuru hano umuntu yahamagaraga bari mu makuru hanyuma y'amakuru bati yenda abantu batanga igitekerezo agahita asaba indirimbo no mu kiganiro baba batumiye ministre yicaye ari gusobanura yenda ibijyanye na gahunda y'ubutaka umuntu yahamagara baze kujya gutanga igitekerezo cy'ubutaka ati ndasaba indirimbo yitwa Kikuracu cyangwa Kiramutu na Demuwake byari uko nguko rero ni icyo gihe ninjiyemo ariko mpunza guhura n'agatipe
kanyakitiva kitwaga Mr Bean urakibuka ya ndamwibuka Mr Bean kunzi Rubens araza duhita duhuza Mr Bean mchuti wa wabahe chap chap naba nkubeshye muri giye tugezaho buri muntu kumenyaho aho ahariwe kugitike Mr Bean ndaza kumushakisha this Ruben wanje uza kuza kumushakisha ku ikorana buhanga uraza kumubona ndibuka kuko Mr Bean ni umwe mu bantu bagize muri radio dish ya mbere na Yohana Mubatiza na ba Gloria Bugwiza nkuko ari bavuze na ba Isabelle Kabano na wa undi witwa nde MC Mande ibintu nkibyo ngibyo na ba Edika Moso abantu abantu nkabo ngabo aha kuza rero kwinjira aho ngaho muri iyo industry ni ibintu byamfasha umwanya ungana iki bo ntago ari munini naranyereye ngwamo ni nkatomba afite muri radio DC nasimbuye Gloria Bugwiza mu magambo make nawe kumusimbura yaje kwa muganga muri consultation asanga ndi kuvura ndamuvura ariko ntiyancika tukomezanya cyane mu kiganiro tugeranyemo ama audience nanga kuvamo ntavuze mvuze rero muri cyo cyumweru nibwo yagiye Enoke Bahati ni wayoboraga radio DC ubwo rero icyo gihe rekrite mazari zoroshye nibwo yavuze ati mukomeza aho yarari ni kindi kiganiro kirekire nabo naje gusimbura rero mpita nkomerezaho kiganiro yakoraga nagashahara byensire kabakaraje numva nkuze ku gafaranga nkora mu masaha make arutayo nakoraga kwa muganga kandi ukora ibintu bitakuvunye nk'ibyo yakoraga kwa muganga menyana n'abantu benshi kandi bakomeye ntagombaga kumenya kandi no kubaka izina nkuko wabishatse no kumenyekana utari kumenyekanira kwa muganga n'imiziki nda play ariko siyo wiyaranduka ukaba umustari kwa muganga ntago byari gushoboka kwa muganga hari umuhamagaro wundi ukomeye buriya muganga umusirikare cyangwa se umuntu ushinzwe umutekano n'abantu n'umwarimu n'abantu batatu bafite umuhamagaro basaba guhora bari street bareba uwo muntu uri imbere yabo amasaha ari imbere yanjye ngomba kumproteja muri ubu buryo mwarimu muganga n'umuntu ushinzwe umutekano w'umuntu abo rero ni abantu tujye tububaha buriya umwarimu wakwigishije ujye umwubaha muganga uvura abantu ujye umwubaha ushinzwe umutekano ujye umwubaha urabizi ko no kurwanya umuntu ushinzwe umutekano ni icyaha gikomeye ntabwo byemewe icyo gihe rero maze kumusimbura naraje ndi ya Dabuta Byensi urumva ko nabikundaga nanabishaka n'imyaka nari ndimo yari inyoroheye muri icyo gihe hanyuma no gucukumbura n'umuziki nyine n'ibihe byari byiza uba winjiye muri radio DC babiraguhiriye n'abantu baranyemera ariko ubuzanye content yawe itandukanye ya Yohana Mubatiza wari ufite n'umwana hasi umwana agiye Macari nawe ari gukomeza ubundi buzima ariko Macari ndamushaka uzamubona aza ampa makuru ku buryo Macari nta n'umuzi uzamubona nusimbuka nugera i Dakar muri Senegal nasige nacyo ni ikindi kiganiro ariko muri Yox nta hantu tagera twagera Macari asigaye bera Dakar muri Senegal niho akorera niho newe a developera nyine oya tumara matiko nk'abantu babivugaga cyane icyo gihe Macari kuko yari umwana wawe yes wabyaye munda cyane ayi sure ako Mubati yariye ko ngene tuya tuvugana ibintu byinshi cyane ukambeshya hari igihe yagira ngo urambeshya ntubeshya abakurikira oya Macari yari umwana wawe yego ubundi amazina kugira ngo nabyemere yitwa nibishaka asumuta yari umukobwa ze c'est une fille uzi ko neza ko Macari ari umuhungu non c'est une fille umwe yagavuga ngo iyi ni radio dis ahubwo uribuka akantu kavuga ngo one way paradagadishoni one way paradagadishoni nari nzi kurara umwana n'umuhungu oya ni umukobwa nuko nguko ni bishaka asumta ndaza kumubona tu ndakubona asumta yimukanye yego yego urumva rero utwo nutuntu twinshi kuki wamwinjije muri iyo industry muri iyo industry nyuma yaho igihe gito nyuma yaho wabonye ko hahise haza mutundi tuntu twakibwa ubuhari za karyuri rwaduke ariko ni ngiye nagiraga creativity nkavuga ngo iri jwi afite umwana ibyo yavugaga ntabwo byari ibitekerezo bye byari ibyanjye ariko ukabishyira mu ijwi ry'umwana byari ijwi ry'umwana ariko hari umwana ubuze ko yadabuta wambwira ngo vuga iki agahita agisubira nuko akongeraho ni warewe nawe ko afite impano icyo gihe yego urumva rero nko muri adivati ndetse no kwihuta muri rwa rugendo rwo kugira ngo ube ufite konti zitandukanye n'abandi yari orientation nziza byari sawa cyane yes. Ubuzima bwarakoroheye cyangwa kubaka izina byarakoroheye byaragoranye gukorera muri ubu ngubu aba bahungu muri iyi minsi bari gukora bafite computer bafite internet njya mbabwira nishaka twakoze itangazamakuru rya analog bafite flash disk
yego ntabwo bazi ko umuntu ashobora gufata skivuta ukayitwara kuri disketi na bandi ya bandi ushyiraho disketi ikazenguruka gutya abana ntabwo bazi ntabwo bazi ko umuntu afata radio ugashyiramo kaseti ukajya kuzana inkuru ntabyo bazi tape ugakora play na record hamwe ugatereka umuntu gutya tape twe rero urabizi muri kirage tizare ntabwo computer zari zihari niba yari nihari yari nk'iy'umuyobozi yenda wa radio na televiziyo y'ikiromba yandi y'umweru cyakindi kinini kimeze nka televiziyo urabyibukana ubyibuka cyane nasuringana gutya kinini ya mpandenye byari ibintu bikomeye muzika ariko bigeraho kamwe kuko mubatiza ari mu bantu bafite ikiganiro cyari gikunzwe cyane muri karitsiye umuntu wakiburaga n'ubu ngubu kandi amakuru ya karitsiye n'ubu muri karitsiye yarahari icyo gihe urumva abaturage bari bafite ishusho ryo kubona umunyamakuru wahageze uri barimo bavugana ako kanya ariko bumva buri munsi byandi bavuze babitwaye bumva kubyifuza ko wagera muri karitsiye cyane hari undi muntu wigeze kutuzanya nawe twaramubuze yitwaga ngwibaze nawe babuji rero babuji yabaye iboro yabaye iboro kirya gihe ariko kirya gihe banuza bamukoraho indirimbo ba King James bose bo bonyine abantu batandukanye bamukoraho Mico the best urabyibuka ibaze nawe nyuma yaho mwaje gukomeza kubona na babuji ntabwo twabonanye ahubwo twabonanye ejo hashize niyo nashaka kubaza n'ubu ngubu ntabuzamaye ejo hashize nibwo namubonye aracyari muri bwa buzima uriya afite ibyiciro by'ubuzima bikurikirana uruhererekane ariko nibajije ukuntu media zose zo bo ari YouTube zose zo mu Rwanda zitigeze zimubona ngiye ngiye kumushaka kuko ejo wamubonye uramumva bo action ramanuka hari iyo mubonye iyo naramubonye nanjye kuri telefone hari umuntu nta telefone afite hari umuntu wari ufite telefone abarampuje nawe turavugana ariko kongera kugushaka ni ikosa ariko ndaza kumushaka kuvuga ngo abantu muri kuri media rwose muzongera mumubone naramubonye na bwa bwa rwa impamvu mbivuze gutyo nuko twamaze kuvugana nimugoroba kutwavuganye n'icyanye n'umwe muri babahungu banjye noneho yumvishe nkubahamagaye mu izina ryawe itavuga ngo ngo ndi ngo wazanye babuji niwe wabinyibukije babuji yabaye bland njye nanavuga yuko kubaka izina cyane ku cyiciro cya kabiri yabigizemo uruhare yabigizemo uruhare kubera ko porogaramu twakoranye mu kiganiro yaje kumenyekana ariko we kubera atari kuri nivo ya media ngenza kuhazamukira izina ryarahazamukiye bikunda kubaho cyane wagera hano ukabona umuntu agupureyinga tijara apureyinze kuri telefone mubatiza uko abantu bari bakikumbuye kwinjira kuri ekara z'amatelefone niho navuga izina ryazamukiye cyane ya ubu ngubu agakinura akabona gute ya myaka twanyuzemo twarahasorinze turavuze ngo twanyuze muri za analoge cyane aba bana bafite digital yego ariko urabona hari noneho channels YouTube afite content zitandukanye hari content zisenya hari content zubaka hari content zishaka guteranya abantu buri wese kuri channel afite content ye y'ubuzima hari n'izivangavanze gatogo hari iz'ubwenge umunyarwanda urabura icyo afata hari ubwenge hari ubugoryi hari ubwaza mbese byose nari ngiye hari n'iz'ububwa urumva ariko ibi byose ntago tubikwepa kuko birajya muri media twategereza cya gihe cyacu twakoragamo wenda media dufite ethics zazo tugomba kugenderaho n'amategeko kugira ngo twirinde kuba twacangacanga abantu ugasanga uyu munsi biri gupfa cyangwa se biri gufata indi sura natwe biratugiraho ingaruka nibyo nshaka kuvuga natwe biratugiraho ingaruka ariko se nk'umuntu twabanye muri cya gihe cy'uburigenge turi kwita uyu munsi urabona izi ngaruka tuzazikwepa gute cyane cyane twebwe tutifuza ko bimera ingaruka ntago zatugeraho buriya iyo wamenye uba waramenye kandi iyo wamenye uba warametirije gusa hari mu kinyarwanda baravuga ngo nyamuza vuba amenya amatongo ariko atazi abari bayatuyemo hari n'undi mugani bavuga ngo iyihuse ibyari bihumye ibyo ubibwiye umuntu ushaka kwinjira muri iyi industry ntabwo yakumva ibyari byo kubera ko byanze bikunze ntabwo twavuga ngo hit ni ngombwa ni na nziza ariko ukamenya aho uri guhitinga ukamenya n'indangagaciro zaho uherereye ese buriya ntabwo
twavuga ko ari social media ibigiramo uruhare cyagiye ntago twagize social media ifatika cyane ariko uyu munsi bafite social media iri open kandi yaguye oya oya tija ntago ariko ngiye mbyemera icyo nemera cyo nuko ibi ngibi uri ujya gufungura Morix Media cyari igitekerezo cyawe kiri unique yego mu gifaransa wari ufite content ufite na objectif muri iyi minsi ramunsha gufungura channel adafite content adafite na objectif cyangwa se akayifungura afite undi muntu umutekerereza ushobora kumuha n'umurongo agenderaho aho ngaho niho hari ikibazo kugeza uyu munsi gikomeye murabwira ngo kora ibi ababana biga iki kuko byanze bikunze media yacu igomba kugira ethics media yacu igomba kugira indangagaciro bagomba gukunguka ariko byibuze kuko n'urubyiruko ngiye mbona ruhatakarira kuko umuntu aragira ngo abone views akazana umwana w'umukobwa wiyendarika uvuga ngo ngiye nkora ibi abagabo bangahe abagabo mirongo ku munsi agatanga iyo content yisebya itazasibika kuri social media ariko wawe ndakinjiza sinzi niba uri kunyumva neza reka nkorohereze tijara ndagenda ngana ku kinyarwanda mu kinyarwanda uzi ko nakunda kujya muri cya kiganiro kugira ngo kubaza bitera kumenya ndashimira umuntu wagenda agahimba ziriya terime za kera ukurutabaza ugasaza utamenye ni ukuvuga ngo impamvu mvuze iryo jambo niba ushaka kwinjira muri industry neza ya media banza ureba abantu legends bayigezemo mbere bitwaye basize irihe zina uyu munsi se tijara kuba kiyirimo kuki atari uri gukora nk'ibyo ndi gukora kandi ngende mutoya bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga yuko ntabwo kuba YouTube uyu munsi hari iyo tuza ntabwo tijara ayobewe ko niba ari views yajya manuka n'inyamirambo rwose yashyizemo mu kikopa kamanuka akava kurya nyuma akagera kwa rubangura yaba agize views cano yikaba ariyo ya mbere ku isi muri Afurika ntabwo abiyobewe ariko azi ninde niki imbere ni hameze hate inyuma yavuye hari hameze hate noneho muri societe ni bangahe bamwubakiyeho abana batoya ni bangahe ufite inyuma yawe bamwubakiyeho icyo kintu kugitekereza bituma turi aho turi urugero muri karitsiye yo hasi nta muntu wantanze kwinjira yo kamere muri inyuma iyo nza kuza nkazana kuko kuri uru rugamba rwa YouTube uyuzanye ibintu twakita simvuze ngo ni kambyite bitaguhesha agaciro cyangwa se bikwambura bidafite indangagaciro tugendera nk'abanyarwanda tijari yakora ibintu by'urukoza soni ubu ngubu abafite subscribe miliyoni 50 n'amafaranga menshi ariko ari gicibwa muri karitsiye cyane no mu muryango uvukamo na sosiyete ikuzengurutse kwiyubaha rero wamara kwiyubaha kubaha umuryango wawe ukubaha igihugu cyawe ukiyubaha n'isi nibyo bintu bya mbere yuko tuba ibindi baratura abanyarwanda none se kaza nkubwire tijara ubu hari abantu benshi bari mu buzima bubi kubera binjiye muri iyi indasiri nabi sibyo ushobora gusebya mugenzi wawe itegeko rikakugonga ushobora gusebya leta itegeko rikakugonga ushobora kwisunga abantu bafite izindi gahunda yenda tuvuga nk'urugero nko kurwanya ubutegetsi nko kurwanya leta ukabigenderamo kandi bagushutse ibyo byose twagiye tugira gutya urabona iyo umuntu ari koga buriya ibanga ryo koga mu mazi ni ukurambura intoki neza wazigeze imbere ukongera ukazirambura muri ubu buryo ugasunika amazi kugira ngo ubone aho unyura babyita guplonja wigira imbere wamara gufatisha amazi neza ukarambura intoki ukayasunika neza kugira ngo ukabone uko ukomeza abantu babibone muri ubwo buryo rero kubera iyo mpamvu turaramye mu batiza ashobora kuba ataritaba RIB kubera umuntu yavuze nabi kandi umaze imyaka 17 muri midi ni itangazamakuru mu batiza ashobora kuba ataha saa yine z'ijoro nta muntu ari kwikanga ngo naramusebeje naramuvuze kuko hari umuntu ushobora gukora ikintu bwakira nimugoroba saa 12 ndataha kuko ni ntataha barawumena urumva twagiye tujya kuri mikoro
ukirinda kugira abantu seseri. Abantu bafite izi mikro n'izi kamera bagize nk'intwaro yo kugira ngo bakandamize abandi, basebye abandi, munyumvishirize, munyumvishirize, mumbwirire. Ibyo bintu ntabwo twe twahuye nabyo muri ya myaka yacu. Ntabwo twize duhura nabyo. Niyo mpamvu navuze ntiwasanga wenda. Aho biterwa n'itorero twatorejwemo. Twatojwe gitore. Twatojwe gitore. Tumenye umuntu ninde, tumenye umuryango ni iki, umuntu akeneye iki, tumenya n'igihugu ni ikihe. Ibyo rero utabimenye ko ari bitatu uzakubita n'igihugu. Wagiye wibanda cyane ku gihugu. Igihugu cyawe uragikunda. Igihugu akose tica. Dufite igihugu cyiza. Dufite igihugu cyiza gifite icya mbere ni klima. Kubura igihugu ni ukuvuga ngo ukora ikintu gishobora gutuma ujya inyuma y'igihugu. Ubuhombye ikintu gikomeye kubura nationalite. Ya ukazabaho uri mu kindi gihugu kubera impamvu. Uba muri nostalgie kubera impamvu wishoyemo. Icya kabiri igihugu cyacu gifite umutekano ubimenya iyo wageze inyuma yacyo. Exactly. Wagiye muri Zaire nk'ahandi. Uragenda wajya mu gihugu wamara iminsi itatu ugatangira kuvuga ati ndasubiye inyuma nsubiyeyo. Nk'abandi bakunda za Zaire bakahabona bakumva. Zaire yo rwose ejo bundi nariyo. Ibintu byose ni furugu. Rwose wongera kwiruhutsa ari ukugarutse ku butaka butagatifu. Bw'u Rwanda. Ubwo rero guproteja igihugu cyawe ukabana n'amabwiriza yose uko ameza ahari. Yaba yoroshye, yaba komeye. Ngiye nkunda gufata igihugu nk'umuryango. Niba uba mu muryango uri umwana, nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Ushobora kuba mu muryango uri umwana, papa akakubyara, akakurira. Minerivare ubuzima bwakomeza ariko wamara kuba umusore wabazanye amatuzu uterura icyuma ukumva ushaka guhindura amategeko y'urugo papa wawe yashyize. Papa waravuga ati mu rugo ngende hano iwanjye mujye mutaha byibuze saa tatu mwe mwageze mu rugo ntawemerewe tuvuge gusinda irugero n'urwo ngo ABCD ejo ugashaka gutaha wasinze ugashaka gutaha unywa ibiyobyabwenge ugashaka gutaha saa saba z'ijoro kandi papa wawe ahari. Icyo gihe papa wawe ntabwo muzumvikana aravuga ati wizana amategeko yandi mu rugo rwanjye. Bivuga ngo rero n'igihugu ugendera ku mategeko yacyo burya n'ibitabo by'imana biba bitwigisha utumvira abayobozi kuganduka uzabuganduka. Yego buriya waguye inkoni ngo ukubite mama wawe wamukubita. Oya ni urugero niyo byaba ngombwa ari nk'umukino cyangwa se ari ihame kuko hari ushobora kuba yoborije yenda kugira ngo wirokore ariko wamukubita ariko hari aho utakubita ntiwakubita ku ibere. Ashobora kuzitegeka bavuga ati fata agakoni umutisheho. Oya ashobora no kuza urabona nka kwakunda abaho ibyago umuntu agwa ati kora iki kugira ngo urokoke urakubita mama wawe wambwira uti oke zana ukuguru zana ibitugu ariko bakubwira ati kubita wavuga uti mubirangize ariko ibyo sinabikora n'igihugu cyacu nuko tugifata rero ni ingobyi yaduhetse abana rero muri kuza mugashukwa umuntu akakubwira ngo ngivugira ibi ngo se by'uyu urimo urakubita ahangaha ariko nyogoko urakubonye ntago yakwihanganira araguca baguca mu muryango cyane rwose wumva yumvise kabisa. Yohani Mubatiza yakoze byinshi mwaramubonye kuri televiziyo DC mwaramwumvise kuri radio DC mwaramwumvise wa mugani na Babuji n'abandi batandukanye yagiye akora ariko kugeza uyu munsi aracyafite makuru ki muri karitsiye. Ayo ngaho rero tugiye no kuganiraho abantu muri karitsiye ubona bafite iyihe myumvire baganira iki baganira bate ubona abanyarwanda bashaka iki kuko nabo bageraho cyane abanyarwanda barashaka kuvuga abanyarwanda barashaka kuvuga ariko bakavuga ibyabo barashaka kubona ubuzima bari barimo icyo twakita ngo iki se umunyarwanda arashaka kureba uko abayeho ntabwo umunyarwanda ashaka kureba uko umunyamahanga amwereka kwabaho umunyarwanda arashaka kureba ko bwa buzima nyine muri karitsiye niyo mpamvu nibanzemo niba ari mu bahinzi barashaka kureba kuri televiziyo uyu muntu uhinga arahagera se natwe baratuzi ni icyo ashaka. Niba ari uworo urashaka kumenya buryo inka se zacu inka zacu nazo zahagera nazo zikahagera nuko bimeze niba ari abajene wibanda kuri iyo kontenti muri karitsiye njyewe nibanda urabona ibintu byose leta ikoraho ubukangurambaga imibereho myiza nibyo mbashaka kumenya ese indwara ziri hanze bazirinda gute ese abantu bapfa iki mu muryango iyo bapfuye icyo kintu mu muryango zose nziganiraho ariko nkanabihuza na cya kintu twavugaga yangobyi yacu y'igihugu ngo asubire inyuma muri ya regency wavugaga kera ba mama bari babayeho gute ko mubayeho muri ubu buryo muzi ukuntu bari babayeho noneho bigatuma basubira inyuma ko muri gushwana mukaryana mukajya kuri wambonye kera mama na papa muzi ukuntu bashwanaga hari umuntu wabimenyaga
byagendaga bite ngahita ndebe umuntu mukuru muzembwira cyagendaga bite yashwanaga na mama ako kayita tuzaherekeze mu batiza muri karitsiye natwe turebe turamuherekeze rwose tumusure turebe uko nakora none no njya muri karitsiye ritangazo rya rari risotse ninjoro rwose rivuga ku mupaka w'u Rwanda na Uganda wafunguwe abanyarwanda nagiye mbona kuri social media igice cyarahepa ari abandi babyutse bamamagara bati muri karitsiye mu batiza nubwo rari ritangazo rya sohotse hari karitsiye riterekejeho nkabo mu bice byo mu majaruguru baravuga bati harya buriya hafungwe gatuna gusa ntubona ko ndi kumwe n'umurije ngenda nzi ko ari imipaka hari umugabo witwa Focus nyese guhamagara Focus ni umuyobozi w'umudugudu umwe uri ku mupaka wa hariya mu Ruhengeri bahita Cyanika ku Cyanika oya vuga ku Cyanika yampamagara arambwira ati mubate byaciyemo ariko dusure nanga tuvuge ko wowe nk'umurigendi cyangwa umuntu uhunda kujya muri karitsiye aya makuru y'abanyarwanda babonye nyine uyu mupaka ufunguye babyakiriye bate umva urumva hari ukuntu umuntu aserebulira mu imbere aserebulira mu imbere cyangwa ngo burya rega n'umubano ntawe kwivuza umubano hari nibi umuntu yumva gahita avuga ati kanze ni nanure neza numve niba atari inzozi ntari kurota ubwo rero urumva tugiye kongera kubona ubu muri karitsiye neza nshaka kujya kureba ahantu hari nk'imodoka zazindi zatwaraga abantu zijya i Buganda ndebe bari kuzoza bari kuzikandika bari kuzi abashoferi batwaraga izo modoka tujye ngo turebe ntago wapfa kuzibona zibaze muri karitsiye sinya ngo turebe nyine niba bamaze kuziparika muri Trinity muri Jagwa ku buryo kwa kabiri tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri hariho tuzaba turi ku mupaka tuzajyana wumvise mwa tuzaba turi ku mupaka dufite pasiporo ntaka twambuke twumve ukuntu bimeze twumve ko byemera tapesi aho ngaho rwose ndagutumiye nawe ndakora tuzahahurire oya ndahari cyane ntabwo Morex yatsinze turangiza twambuke tujye hakurya niba nzaba umugenzi ukaba umunyamakuru tuzahitamo kimwe hanyuma background cameraman arabiza zaba yerekana inyuma aho bavuga ngo urugendo ruhire atwereke n'abandi bazabagiye iyo movement nicyo muri karitsiye bashaka mu majyaruguru bamenye ngo koko bambutse n'abandi natwe wenda tuzakurikiraho tutabyumvise ngo ariko imana ni nziza kweri nuko nguko ubwo ngubwo urumva ku yindi mipaka naho dukeneye kubona za modoka ari zambuka dukeneye uretse nibyo nk'ubu hari amasengesho y'iminsi itatu ngiye gufata guhera ryari uhereye ejo kugira ngo volukano izambuke n'ibutare igerekanyaru ikomeze igere ibujumbura ariko aya masengesho nayo tuyagiyemo kuko mu minsi iri imbere bizakunda nabyo humura burya ngo muturanye akurutira umuntu oya njya mbirota mperutse kurota rwose twambutse turi kujya ibujumbura n'ab'ibujumbura baza none se mubati turi gusoza kuri Morex abanyarwanda basaga miliyoni zingahe badukurikiye bari mu Rwanda bari mu migabane itandukanye bareba Morex amanywa nijoro bakunda ibiganiro byacu twabazaniye muri gende mwarimu mukunda cyane reka baganirize gira icyo ubabwira ubaha ikaze mu makuru yo muri karitsiye ubabwire gahunda ufite nkamubatiza kuko ndabizi byanze bikunze hari ibyo twakoze hari ibyo turi gukora hari naho twifuza ninkubwira ariko ibiri imbere ugaseka ndahita ndekera oya ntabwo nseka sese Kayitare ubwo abadukurikiye rero bumve ko Kayitare niwe ubasha gutunganya neza amashusho n'amavideo yo kuri iyi Morex ariko ntaragira ikintu mbabwira cyareka manza mbasubiza ikibazo warumbajije abanyarwanda kanze mbabwire muhumure muri byose ubwo mvuze mu byiciro byose wowe kwiri gushaka umuhumure muke abanyarwanda mutuze umutima wanyu nuje mu gitereko turahababereye nimwirwe mutekereza ibintu byinshi ubuzima aho bugeze buraryoshye antuka buraryoshye uwagiye yaragiye wasigaye yarasigaye aho tugeze rero ubuzima buraryoshye turi mu gihugu cyiza mpora mbivuga buri wese akore ariko buri wese ashakisha ukuntu yakereye umubano mwiza hagati ye na mugenzi we ufite duke adusangire n'undi na mugenzi we hanyuma abantu bose bashakisha uburyo bakinjira binjire mu muryango witwa ukuri utazakoresha ukuri we ntabwo turi kumwe birinde amanyanga impamvu zo kwirinda amanyanga hari abantu benshi cyane bari mu isoko rirema abagabo gusa urarize iryo soko nanjye naribwiwe n'umusoro wazajyanyeyo oya ntabwo iryo soko ntabwo bivuriye kujya kuriremo ni ribi
Rero abagabo gusa. Eh. Nyine nagira ngo byaba byiza abagabo no bagacuruza bakaramo. Oya, oya. Iryo soko nanye naribwiwe n'umusore ngiye muri Zaire ejo bundi n'izi Bukavu witwa Madiba. Eh. Yarambiye ngo yaremye isoko rirema abagabo gusa. Numva mpise mvuga muri karitsiye zose nagiyemo kuri karitsiye ntarayigeramo. Arambiye ati ntukaje kuyikoramo inkuru n'imbi. Kubera ngo ni muri gereza. Eh. Ariko ari nindi bamwe abagore. Nibamo abagore. Irema abagore gusa. Ni impamvu tugomba kuvanga. Wasanga ahantu muri mwese muvangavanze ugashima Imana. Kijara rero impamvu mwiganga abanyarwanda mugira ukuri nuko hari abantu benshi bireturuva bageze muri gereza. Akicuza nyuma kandi arakantu gatoka biteye. Nibyo nahoze mvuga ngiyewe ni ikintu kitwa kurwana. Ejo hari ikiganiro nakoze kuri ndi kumwe na Yago. Tugaruka ku kurwana haba ari hagati y'umugore n'umugabo. Natanga gukuri kwanjye uko no kurwana ubwabyo ni umuhamagaro wa Satani. Ngombwire mu bati dushobora kurwana kano kanjye nawe sinkurusha imbaraga. Oya wanazindusha simbizi. Aba nagukoraho gutya bigahora n'umunsi wawe ugahita witaba Imana. Bigasanga ngiye muri gereza. Oya bavuga ngo ngiye hanga burundu. Burundu kandi noneho nkagumana n'icyasha cyuko nisha umuntu. Yego. Kandi we ntabiteganyaga. Bivuga ngo nukwirinda ikintu cyose cyagushyira muri tank. Eh ku rwose abantu bajye mukuri birinda amanyanga birinda gushaka gukira vuba vuba birukanse. No muri Ese ko twagiye dukira gake gake byadutwaye iki? Etape par etape. Ariko uzi ubatiza ahantu yahereye kugira ngo abari aho uyu munsi. Iyo wishyara ukareba tike ukagira ngo yaraje paf paf ibintu bigenda neza. Twaremeye twicara duhembwa ku kwezi 75 12 kandi iruhande rwa kugira abantu natangiye kuriya z'u Rwanda mpembwa 40 baganyaho ni blag. Uje nta blag irimo. 40 nka bibaga. Njewe nakoreye leta mpembwa 5,800. Ubwo rero urumva narabyakiriye kandi aho twakoraga habaga hari ibintu byinshi wakwiba. Ntabwo tugeze twiba. Buriya baravuga ngo umuti w'ubutindi ni ukwirinda guhemuka. Ariko muri iki gihe urabona ikintu umuntu baramuha akazi agahemuka agashaka kugira ngo cyangwa afate impande zombi vanga ukira byihuse. Abantu bitonde imbere hari ubuzima bwiza abantu baba bizerwa abantu bashakishe kurya duke ariko wavunikiye ibyo nkunda kubigarukaho cyane rya duke twawe twiza urya musinzi urera abana bawe babashe kujya mu ishuri nawe kandi ubeho neza aka gatatu ngiye kongera gusoresha ikibazo bambajije buri wese arebe ibye ewe kureba iby'abantu ntabwo bikureba wowe kugira ibi byawe ntabwo bikureba niba ari n'umuturanyi ujye umenya ngo mutuye muri karitsiye imwe wikwinjira mu buzima bwe niba hari n'ubwo uzi wibusangiza abandi ntabwo bikureba kuko namenya ko ari wowe wamujyanye hariya murabipfa menya ibyawe atuka menya ibyawe we iby'abandi urabishaka iki ku kantu mine keza none menya ibyawe kuko njye yomenye ko winjiye mu byanjye nanjye ntangira gushaka kukwinjirira mu byawe niho conference ituruka wamenya ibyawe muvana konte yanjye urayishaka iki k'amafaranga arataraya ahubwo se telefone yanjye n'ibiriho password birimo imbere urabishakamo iki wamenye ibyawe kufiti yawe ariko ubusa umuntu ari kurwanira wambwira password urayishaka iki bikumarira iki menye ibyawe urebe kutazagira amahoro nuru abajene mwese mumenye ngo tuturu kubabwira n'utuntu twakamara ni ibintu bizagufasha mu myaka yawe iri imbere ubikurikiranye ukabyumva kabiri gatatu ukabishyira mu bwonko bwawe byagufasha cyane icya gatatu icya kane nako irinde kushaka kubaho nk'uko ndabayeho kuko ntago muhuje ki na password z'ubuzima exactly abakobwa cyane cyane ushaka kubaho uko mugenzi wawe babayeho kuko afite password y'ubuzima ukagira iyawe afite source afite hakura ubwo bushobozi we kwishurwanira gutunga ibyo atunze kuko ntabwo aho musoroma ari hamwe ntuzi uko yabibonye niba yarabibonye nabi nawe se ushaka kubibona nabi niba yarabikwiye ku babyeyi bese babe akaba ntabyo bafite urashaka iki ubundi se waguye iby'isi byose hari icyapa cyacyapa urakibuka cyane waguye iby'isi byose akakwanduza sida cyakumarira wabirya kangahe kuki ushaka kubona umuntu wabibonye se yenda yaraciye muri ubwo buryo yenda nawe ugashaka abari kubaho kabari kubaho ugashaka ariko ari bwo buzima unyuramo ugiye kudufungurira umupaka twagiye tugende neza tugende muri business tugende nta manyanga arimo kuko ikoranabuhanga rifite amanyanga si ifite amanyanga utagaruka nabi rwose utagaruka nabi
sibyo tike nibyo rwose impamba simune tuyibahaye kuko imana umpaye ibintu kuva natangira gukora ikiganiro ntago umpaye ibintu byiza bifite ubwenge bisesenguye bibwira abajane n'abatari abajane buri wese yiyumvemo muri ibi bintu mubatiza atubwiye legend abari legend buri wese amenye ibye legend abari legend urebe ibyawe wirinde ikigare buriya ikigare buriya uziko hari abantu uramutse ugiye muri gereza ugasanga generation mu myaka iyo tuvuze imyaka kuva ku myaka 18 kugera kuri 25 ntago ndakora ubushakashatsi ariko uramutse ubajije ukajya muri dosiye wasanga harimo amadosiye abiri urugomo ibiyobyabwenge cyane iyo myaka nibyo bibajyanye ibyo bibajyanyemo ibyo rero impamvu nari ngiye kubivuga ujya hari yagerayo yanyuze mu kintu bita ikigare irindi kigare kibi ugire kampani nziza ikugeza ku iterambere uganira n'umuntu uzakubwira ngo hano turahakura amafaranga binyuze mu buryo dufungure kampani ifasha abantu bukera rugendo dufungure kampani isa n'amatelefone mufatanye kubakana no kubaka igihugu muvuge muti dufata initiative tujye gushaka tijara byari bimeze bite muri ya myaka yayo kuko akenshi muri zi channel za YouTube abantu ba professionnels usanga bazanamo ijambo ryitwa ngo urugendo ashaka kumenya experience y'ubuzima bw'umuntu ese experience z'ubuzima abantu babaha kuri social media murazumva mukazitaho cyangwa muravuga mwebwe cyari icyo gihe ariko abantu bake bayimo kandi cyari icyo kibi kandi cyari kibi ariko cyabafashije kugira ngo bagere aho bari naho nimuzana ibyo gutwika agatwiko katinjiza guhitinga biraho ngaho kwimanukira muramanuka nabi Nyamuneka mufunge butu gikomando dukore. Mwegera ababyeyi mubabaze urwo rugendo yego bari mu inyuma mu iterambere ko mwegera ababyeyi mubabaze. Kuko iyo umubyeyi agiye kukubwira ati wa mwana we n'urutoki abaye urushyiza mubaze ibyo birasobanura iki? Wa mwana we ushatse kuvuga iki? Ibikurikiho byose ujye ubyumva ntukabicisha ku ruhande. Burya abafite ikintu nshaka kukubwira. Wa mwana we aho kugira ngo ugende niba ari ugiye kurura agatebe ushatse kuvuga iki kandi wa mwana urananiye kandi wa mwana isira kureba kurura agatebe ushatse kuvuga iki wandike buri kimwe cyose akubwire ubwo arimo arakugarura nicyo bisobanuye nta kindi nuko bimeze cyangwa bati urakoze antuka nta kindi nakongera ibiganiro ni byinshi tuzakomeza tuganire tuzagusange mu minsi iri imbere abakunzi ba Yohana mubatiza mu minsi iri imbere bakubarize aha nakubwiye ngo ntuseke ntabwo nseka do tizara urabona imyaka mfite ngiye kwinjira mu muziki ikiganiro kirarangiye kuko yagenewe ko atari buzima ariko se niba Sengiyumva Francois yari awugiyemo kuki Yohana mubatiza atawujya mfite indirimbo ebyiri kwemera kubera manager mfite indirimbo ebyiri kuko turanganya imyaka turanganya experience nkubere manager nkuyobore mfite indirimbo ebyiri wamaze kuzisohora oya imwe yarakoze irarangiye audio yitwa Mataji maze imyaka itanu nyikora maze imyaka itanu ndi kuyikora indirimbo imwe ariko muri iyi minsi abiki gihe bakora indirimbo bugacya yarangiye iminsi ibiri njyewe indirimbo nyikoze imyaka itanu yitwa Mataji wow nagiye nyibonja abantu gakeya uzayisora ryari uku kwezi kurarangira igiye hanze ukwezi gusigaje iminsi itatu bazafungura umupaka n'indirimbo nayo ijya hanze yego aha kandi ni indirimbo buriya Amataji aravuga kuki Amataji aravuga ku musore wagiye mu kazi kure agenda adasezeye ku mukobwa kubera yasanze adahari nabikoze muri context y'aba basirikare bajya mu butumwa akaza mu rwego gusezera umuntu agasanga adahari akagenda batabona hashize igihe gito babonanye ubwo ni Amataji ni indirimbo izaza ariko imeze n'indi ya kabiri yitwa ifitanye isano na Sergent ya ndirimbo ya Kagambage birajya gusa niyo inspiration niyo nayikuye uruma ntari umuhanzi ukaze urakaze Mario Timidi yikwemereye support indi ndirimbo ya kabiri ntago izaba ifite wambaje ngo injyana ni iyihe iyo ndirimbo ya kabiri nta njyana ifite iri vague uzi umuhanzi nyakwigendera Ruti Bizimana yaririmbaga mu yihe melodi yaririmbaga vague
kandi byiza ko nk'igihugu iyo aba basaza bafite ubunararibonye uko dukebura yicakabone ibintu ariko akabone urubyiruko nturuza kumushaka ngo abahe kuri gabwenge afite ubugiye kumbwira ngo ndirimbe hagace gato akapela twagiye yego ni ndirimbe idashobora kujya mu nestrima birasaba kugira ngo niba bafayizo bazabishobora bazaze naba nababandi batangira bavuga ngo yere umva nibizajyamo ele umva nibindirimbo yamubatiza wikora umu producer uzumva yashyiramo melody azaza ariko biragoye rero gato twumve niba vage ubwo izaba ari injyana ya vage tuzakubita ingoma nibindi byinshi ndirimbo yitwa matana teretse ku ruhimbi nange inspiration nayikuye ku mwarimu wanyijije muri primaire witwa bibutsuhoze Pierre bibutsuhoze Pierre niwe nakuye inspiration giye kukaririmba tusoze kugira ngo nawe ndakubaza ikibazo kimwe amatana teretse mu mbere ku ruhimbi ahamaze iminsi cyansi kiyarebereye ntegereje umuvandimwe uzaza ngana tukayasangira amata nateretse azanywa ndewe wow nayahaya bagenzi banga kuyakira ninginga abashumba ngo bayabuganize ntibanyumva ntegereje umuvandimwe uzaza ngana tukayasangira amata nateretse ayasayange kuyagira ngo abe menshi sinabyanga yamarira iki se ariko nyareba gusa reka turekera ubwo abana bumvise n'ikinyarwanda n'ikinyarwanda kizimije urumva amata ni ikintu gikomeye mu muco wa kinyarwanda kuyatereka ku ruhimbi ni uburyo ikindi gisobanuro ni igicumbi cy'ibintu runaka hanyuma umuntu araganya nayibaza umuntu urimo aganya ko amatara arateretse ariko yabuze abaza ngo bayasangire ni ukuvuga ngo ni cya kintu dufite turi kubwira urubyiruko nyabunaho kugira ngo ukose ujye gufungwa uciye muri YouTube nyabunaho kugira ngo ibiyobyabwenge bakutwereke kuri ribu baguha ama interview nyabunaho kugira ngo ujye mu Buraya ube n'umutekamutwe utangire kwiba abantu ukoresheje social media zateye yego aho kugira ngo ujye mu Buraya wica ejo hawe heza hari ahantu hari amata abo ni ababyeyi abo ni banyogusenge abo ni abagukuriye begere bagusangize kuri ayo niba ngoma bagusomyeho ariko uve muri iyo ukomeze urugendo neza niyo njyana navugaga iri vague ariko ifite igisobanuro bisaba gutega amatwi ukayungurura ugashyiramo n'ubwenge ugashyiramo n'ubwenge wese urumva ntari umuhanzi uri umuhanzi w'ubukaze mbategereje ele kugira ngo ayishyire mu njyana reka nkubwire mubatiza wakoze cyane kwitaba Moriox ni iby'agaciro kuba twabasha kugira umuntu nk'ayo twubaha dukunda nk'umu legend ukemera kutuganiriza kandi ukadusangiza byinshi utigeze unaganira ahandi abanyarwanda rero bategereze indirimbo za Yohana Mubatiza ebyiri zigiye gusohoka iya mbere izasohoka kuno kwezi kurarangira isohotse iya kabiri ubwo tuzagaruka muri interview indirimbo yasohotse tugira ngo tunabahe na link yayo mubashe kuyibona Yohana wakoze cyane nakoze cyane ariko mbere y'uko ngenda ikibazo nibajije kanyene mbarije n'abandi Moriox Media nagira ngo ubwire abandi bibaza nkanje iryo zina kuko urabona narateruye ngita amakuru yo muri karitsiye Moriox Moriox Media ubwo nuyimbwira igisobanuro n'abandi barahita bumvira aho bamenya atike buriya yahagurutse ahagurukiye kuri aka kabando Moriox rero ni izina nk'amazina yandi ni izina risanzwe rizwi ngira ngo ryavuye mu bitabo bya kizungu ntabwo ari izina navuga ngo rifite igisobanuro gihambaye nk'ibindi ashatse gukoresha tike y'itijyara ukimbona bizavanga abantu cyane fatanya n'uriya mwana witwa Kayitare tubyigaho dusanga Moriox ni akajambo keza kandi Moriox isanzwe ihari yari isanzwe inahari kuko hari yagiye ikora indirimbo zitandukanye z'abahanzi Moriox yari isanzwe ihari ndakibuka hano kabana ngo narategereje muri iminsi kabanza kavuga gutya nibyo urumva rero utuntu twose twagiye Moriox igendiza igeraho ihura na tijara irihuza ubwo rero ntihazagira wongera kwibaza ntabwo rari ijambo nicye hasi ngo ntekereze gusa nasanze aba bana bafite ikintu kitwa Moriox turafatanya kugira ngo tubashe kuyigeza kuri jya mbere
wakoze cyane muno ndagushimiye rero tijara ngo ngira ngo hari abantu bavuga ngo mubatiza yarazimye amakuru mekereti yarazimye oya ndahari ahubwo habayemo gushishoza amakuru mekereti ari kuri YouTube ari kuri YouTube iyo link tuyishyize amakuru muri amakuru muri karitsiye ni mu Ta. Ni karitsiye nyine karitsiye ni karitsiye mu kinyarwanda reka dupininge link yawe kugira ngo waze kugira umuntu yinjiramo n'abayinjiramo bakore subscribe bayisangize nabo baba shuti batijara mugera no kumakuru yo muri karitsiye amakuru yo muri karitsiye pininge yo tuyishyizeho injiramo kugira ngo bashe kubona ko mubatiza ahari agihari n'abandi tuzabazanira ba idika mose mwarababonye kuri Moriox tuzabazanira ba MC Man babandi twagiye tubana muri rwa rugendo rwa industry showbiz uyu munsi kabigihagaze kandi twe twatwari haya kandi twahagurutse kandi twahagurukanye izindi ariko duhagurutse nk'abantu babagaba tuzi icyo turimo gukora dufite indi seri ya kabiri tugiye kuza gutangira iriya yari seri ya mbere yari seri ya mbere ubwo rero ariko dufite umwihariko w'ubwitonzi turacyamenya yangobye yaduhetse uko tuyisegasira ubwo abatoya murebereho mwumva ayo magambo mudukurikire nibyo rwose utazadukurikira akayoba nakaziki twese tuba twarakuyoboye inzira nziza Jendi TK Big Sister Mama Africa Queen of the Mic komeza ukore subscribe kuri Moriox Media kugira ngo umeze kubana natwe bye and ciao.